Just a minute. Let's watch the video. Let's watch the video. Ladies and gentlemen, it's your boy DJ Kobe. It's another tune, over mix. Yeah, man. Your body is mine to me. Your body is mine to me. Reka iminsi ibyo mvuga ubitega amatwi, ubifata uko biri, ubivuga uko biri. Risitse radiyo irikora, dore imboga araza akakwicaza, mayiji tukakwibagirwa, reyinayi tukabyimenyera, amaniga turasireyinga, aho kubura mega uba mwiminka na Yerike yabaye sana. Uko niko mbyumva ngo ratateta, mfite ituza n'umutima bro, teta ashaka pizza, iPhone ndetse n'imodoka, uratayisha urankunda niwe nendeka. Look at this man. Afite Simon Paruson ndetse na Pazo ye. Jokes aside, it's now time for some serious African music. Ni gute mbwira ibyo gukora igikwe na Papa Sava byaramunaniye, piripiri yaratunaniye, sosara mana nujya no kuba umugore uzamena isaha cyangwa ibipawe, uzana indi sadunda itazandwaza umutima na dore mpora niruka niruka, ndimo nshaka wamuza gusinana ziragigira gigira, sinshaka guhobagira ya urateteta, mfite ituza n'umutima bro, teta ashaka pizza, iPhone ndetse n'imodoka, urateta urankunda niwe nendeka bro, afite Simon Paruson ndetse na pa.